Ese wizera ko Imana ifite igitabo yandikamo buri kimwe ukora umunsi ku munsi? Waba wizera se ko abapfuye bazazuka? Niba ubyizera wizera neza, kandi niba nawe utabyizera igira hino, kurikira iki kiganiro akantu ku kandi kirasiga umenye buri kimwe cyose kigendanye n'ibyo ngibyo. Nta gutinda rero, reka dutangire. Ubundi umuntu wese ukora ibyaha azahanishwa igihano cy'urupfu, azajugunywa mu muriro utazima. Icyo gihe azaboroga, azavuza induru, azatabaza, ariko muri make nta kintu na kimwe kizaba kiri bumutabare, kuko azaba ahawe igihembo cy'ibyo yakoreye. Naho uzaba yarakoze neza, muri make yararanzwe n'ibikorwa byiza, yarasengaga, yarafashaga, yaragiraga urukundo, yarasengaga akicuza ibyaha byiwe akihana, uwo nguwo azahabwa ingororano y'ubuzima buzira umubabaro. Gupfa ntibizabaho ukundi, kubabara, umuborogo ntuzongera kumvikana na rimwe, kuko azaba atuye muri paradizo. Wakagombye guhita wibaza uti ese ibi byose bisabwa kugira ngo nzahabwe iyo ngororano ndabikora? Ubundi ni ukuvuga ngo ibikorwa byose byakuranze bizajya biba bikuri mu maso. Ngira ngo urareba uwo muntu, hari umuntu wari uri gusaba ubufasha, aho kugira ngo amufashe ashose ibintu byiwe, urabyiboneye. Uyu nguyu dore nguwo aho agiye mu muriro, uramuruzi. Kugira ngo uzabashe rero guhabwa ingororano nziza, nuko uzaba warakoze neza. Ngira ngo urareba kuri screen yawe, urabona umuntu uri guha undi amazi, urabona uwayaha ararembye ntanayashoboye. Ibikorwa byiza nk'ibyo rero nibyo wakagombye kuba ukora. Ngira ngo rero urabibona yuko ahawe ingororano nziza, ubuzima buzira umubabaro. Nawe rero wakagombye kwigira muri ino video ugatangira gukora ibikorwa byiza biguhuza n'Imana, ukareka ibigutandukanya n'Imana, kugira ngo uzahabwe ingororano nziza. Ndabasaba rero gukomeza kurangwa n'ibyiza, mufasha, mukunda, mwihana, ndetse mugira n'impuhwe, kuko umuntu wese wigomwa akitanga azagororerwa. Mugire amahoro.